Nta muntu wimenya. Umuntu wese ajya akunda kuvuga ko ari umukristo kuko atajya amenya imico ye. Byari bikwiriye ngo umuntu abanze asuzume imico ye arebe niba mu by'ukuri imico ye nta kibazo izanye mu isi. Kuko imico y'abantu kandi biyita ko ari abakristo niyo ikururiye isi mu ishyano riteye ubwoba. Mwese turamukanije mu izina rya Yesu Uwiteka bahiri. Dushimye Imana cyane yaturinze ndetse by'umwihariko ikaba yarahagaze kuri gahunda zose zabereye hano uhereye zigitangira kugeza kuri uyu mwanya. Tukaba dufite ibihamya ntashidikanya ko ubuntu bw'Imana bukiri kumwe natwe. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Tugeze rero mu mwanya mwiza wo gutangira amateraniro yacu n'ibyigisho. Nge tugiye gutangirana amazina yanjye ni Umuhire Wezire. Mbere yuko dutangira reka tubanze dusenge. Data wa twese uhoraho, turagushimye mubyeyi wacu, tugushimiye ubuntu n'imbabazi uhora utugirira uko bwije n'uko bukeye. Waraturinze, waraturindiye, warinze gahunda zose zabereye ahangaha. Tugushimiye ko kugeza muri uyu mwanya tugitegereza ubuntu bwawe muri kumwe natwe. Izina ryawe rihimbazwe. Turakwinginze mubyeyi mwiza ngo ukomeze ubane natwe. Duhe imbaraga y'Umwuka Wera iyobore gahunda zose ziri bukorerwe hano, kandi ireshye imitima yose y'abumva ijambo ryawe, kugira ngo n'ubundi amateraniro y'uyu munsi nagire umusaruro unejeje. Tubishimire izina ryawe. Ngaho ngwino udufashe, utubere umwarimu, kandi ibindi byose bikwiriye ubwoko bwawe ubiduhere mu izina rya Yesu. Amen. Noneho tugeze mu mwanya wo kuganirira hamwe icyigisho kibanza. Tugeze mu mwanya wo gutangira icyigisho kibanza. Tugiye kurebera hamwe igisubizo cy'ikibazo isi ifite. Insanganyamatsiko y'uyu mwanya irabaza ngo mbese ikibazo isi ifite cyakemurwa nande? Isi ifite ikibazo, isi irashonje, kandi ikibazo isi ifite birakwiriye ko kibonerwa umuti. Muri iyi minsi y'imperuka, iyo witegereje muri Bibiliya cyane cyane ushingiye ku nzandiko ebyiri Pawulo yanditse mu rwandiko rw'Abatesalonike, urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike, ukajya no mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, iyo utabizi neza wagira ngo izo nzandiko ntabwo zuzuzanya, ahubwo ziravuguruzanya. Ndatanga urugero mu gitabo cy'urwa mbere rw'Abatesalonike igice cyaho cya gatatu uhereye ku murongo waho wa mbere, hatubwira ko mu minsi y'imperuka cyangwa muri iyi minsi turimo Yesu azarinda agaruka abantu bari kwibeshya amahoro. Pawulo avuga ko abantu benshi ikibazo isi ifite Yesu azarinda agaruka abantu batakizi. Mu Batesalonike igice cyaho ni cya gatatu ku murongo waho wa mbere, Pawulo yavuze amagambo akomeye yerekana ko abantu benshi batazigera barabukwa ikibazo isi ifite. Reka duhere mu gice cya gatanu umurongo wa mbere, haranditse ngo ariko bene data iby'ibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikirwa
kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura uza nijoro. Murongo wa gatatu, ubwo bazaba bavuga bati na mahoro nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikirana hato. Ngira ijambo rya mbere Pawulo yavuze mu buhumyi bw'abantu, Yesu azarinda agaruka abantu benshi batari babona ikibazo isifite. Ikibazo isifite, Pawulo yongeye kugisesengura neza mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cyaho cya gatatu arandika ati, umenye yuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya. Iri jambo ritandukanye nuko abantu bazaba babona ibintu nkuko twamaze kubibona mu gitabo cy'Abatesalonike. Mu Batesalonike abantu bazakomeza kwibwira ngo na mahoro na mahoro na mahoro, nta kibi gihari, kugeza ubwo kurimbuka kuzabatungura nkuko ibise bitungura umugore utwite. Nyamara Pawulo ikibazo sifite aravuze ati, mumenye yuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda. Indwara ya mbere, ikibazo cya mbere sifite, abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Ngiyi imiterere y'isi yo mu minsi y'imperuka. Ngibi ibibazo biremereye isi ifite. Ijambo ry'Imana riri kutubwira ko muri iyi minsi ahantu hose iyo witegereje usanga abantu barangwa no kwikunda. Wakwambara ubusa bahari kandi imyambaro bayifite. Warara ubusa bahari kandi ibyo kurya babifite. Warengana bakurebera, kuko abantu benshi ikibashishikaje ni ukwita ku byabo gusa. Ijambo ry'Imana rigaragaza imico itandukanye abantu bo mu minsi y'imperuka bafite, kandi ari yiteje impagarara mu isi. Abantu bazaba bikunda. Icya kabiri, abantu bazaba bakunda impiya ku buryo no kuzishaka. Inzira zinyuranye abantu banyuramo bashaka impiya nazo ziteje impagarara mu isi, zitumye isi ibura amahoro. Bakunda impiya. Icya kabiri, bibona mu isi huzuye ubwibone. Icya gatatu, batukana. Niyo umuntu yagutuka ntiwashobora kumwihanganira. Mu minsi y'imperuka abantu bazaba barangwa no gushira isoni. Batukana, batumvira ababyeyi babo. Mu by'ukuri nubwo itegeko rya gatanu risaba ababyeyi kumvira ababyeyi babo kugira ngo bagire amahoro, ndetse nibinaba umugisha barambe bagire amagara mazima, mu by'ukuri kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo wumvire so na nyoko kugira ngo urame. Ariko mu minsi y'imperuka abantu bazaba batitaye kuri ubu burame. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abantu bazaba batumvira ababyeyi babo. Umubyeyi, umwana yashobora kugira ibyo kurya, ariko umwana akaba umubyeyi akaba hariya ntacyo kurya agira. Umubyeyi, umwana akarundarunda imyenda. Mu by'ukuri yarakureze, yarakubyaye, yarakuririye amashuri, ndetse n'iterambere ugezeho mu by'ukuri yararigizemo uruhare rukomeye. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mu by'ukuri abantu bazaba batumviye ababyeyi babo, ku buryo ababyeyi bashobora kurengana kandi abana babo batunze ibya mirenge. Ijambo ry'Imana rirakomeza rigira riti, bazaba ari indashima, ku buryo umuntu ashobora kugira umutungo mwinshi ariko wamusanga akakubwira ko nta mafaranga agira. Abatunzi bafite inka akakubwira ko ari agakatari inka, aho kugira ngo
yitegereza amashyo ashima Imana ahubwo ijambo ry'Imana riratubwira ko abantu bazaba ari indashima ntabwo wamugirira neza ngo iyo neza azayikwiture usibye no kuba ari indashima ku bantu ntabwo abantu bazaba bareba n'ubugira neza bw'ibyiza Imana ibagirira jambo ry'Imana riravuga ngo mu minsi y'imperuka abantu azaba ari indashima ikindi baravuze bati bazaba tarabera bazaba badakunda babo batuzura bazaba barangwa no kubeshyerana bazaba batirinda ari nabyo bizateza kaga karemereye bazaba bagira urugomo bazaba badakunda ibyiza bazaba bagambana bazaba ari ibyigenge bazaba bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana ikibazo kiremereye nshaka kugira ngo turebere hamwe gishingiye cyane ku murongo wa gatanu kuko uyu murongo uratubwira ngo bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako ikibazo kiri mu isi nuko iyo utembeye mu isi yose mu bihugu ibyari byo byose mu by'ukuri isi dutuyeho muri iyi minsi yitwa ko ari isi ya Gikristo mu minsi yashize umuntu yagiranye ikibazo na mugenzi we bifuza ko umuturanyi wabo yabafasha kukirangiza kuko kukirangiza bo ubwabo cyari cyabananiye ariko mugenzi we aramubwira turiya muntu ni umupagani ntabwo yadufasha kurangiza iki kibazo akoresheje ibyanditswe byera none uriya muntu ntacyo yatumarira ariko kutumvikana kwabo gutuma wa muntu bishyize kera cya kibazo kizamo kandi amenya n'amakuru ko bari bamwanze batekereza ko mu by'ukuri atari umukirisito akihagera cyumva ibyo bibazo yarababwiye ati mbabwire timuzongere no guhangara kuvuga ko ndi umupagani njyewe narabatijwe njyewe mfite aho nsengera ndetse amahame y'idini yanjye nyumvira yose iyo witegereje muri iyi si na ba bandi bitwaga ngo ni abapagani bajya baragura uyu munsi wa none ntabwo yakwemerera ngo ni umupagani ntabwo yagukundira ahubwo bahinduye amazina baravuga bati n'abaganga ba gihanga ukajyayo akaba yakubwira ati ndakubwira ibizakubaho ndagufasha mu bibazo ufite sarurwa mbese witegereje umuhanuzi ari kuvuga ati ishyano riraguye nawe sarura wewe ukajya kuhashakira imbuto kiba kibaye ikibazo nta mbuto wahasanga ntiwahahembukira none umuhanuzi aravuze ati mbonye ishyano kuko meze nk'ushakira imbuto mu mpeshyi ahamaze gusarurwa cyangwa nk'ugiye guhumba imizabibu isarura rishize ari nta seri ryo kurya kandi umutima wanjye urarikira imbuto z'umutini w'umwima mbere ngiki kibazo isifite umurongo wa kabiri abubaha Imana bashize mu isi kandi mu bantu nta n'umwe utunganye abubaha Imana bashize mu isi umuhanuzi wari kureba nubwo isi yuzuye abiyita abakirisito ariko kubaha Imana bitandukanye no kuba umukirisito abantu benshi barashaka mu by'ukuri kwitwa abakirisito ariko badashaka kubaha Imana badashaka kubana neza na bagenzi babo badashaka kurangiza ibibazo bafitanye n'abavandimwe babo isi ifite ikibazo gikwiriye kurangizwa mu by'ukuri no kuba uri umuntu w'Imana byonyine abantu b'Imana nibo bashobora kurangiza ikibazo isi ifite muri iyi minsi y'imperuka iyo dusomye mu gitabo cyitwa intekerezo imico n'ubumuntu ni igitabo cya kabiri urupapuro rwaho n'urwa 450
Hari amagambo akomeye aturangira umuti. Kandi uyu muti abantu baramutse bawunyoye mu by'ukuri ikibazo sifite cyarangira. Muri uyu kuri iyi page hari amagambo akomeye cyane aturangira umuti w'ikibazo. Haranditse hati: iyaba harabayeho kuvugisha ukuri. Namwe mwumvira ijambo. Iyaba harabayeho kuvugisha ukuri kwinshi, kwiyoberanya kwakabaye gukeya. Iri jambo riraremereye. Abantu benshi batunzwe no kwiyoberanya. Abantu benshi batunzwe no kwigira abo batari bo. Ku ruhande rumwe akavuga ko ari umukristo, wakwitegereza imico n'imibereho bye ugasanga biteye agahinda. Ariko hano haravuze hati: iyaba harabayeho kuvugisha ukuri kwinshi, kwiyoberanya kwabaye gukeya. Iyaba kwiringirana mu bavandimwe byatizwaga umurindi. Iyaba kwikunda kwabaga gukeya, ahubwo umwuka wa Kristo ukaba mwinshi. Ikibazo isifite mu by'ukuri cyakabonewe umuti. Ariko mu isi hariho kwiyoberanya. Abantu uko basa, abantu uko bateye bitandukanye n'uko bu bwabo biyita. Ku buryo mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wa bwo kwiyitirirwa rino zina ry'ubukristo. Kuko umurongo uravuze ngo iyaba harabayeho kuvugisha ukuri, kwiyoberanya kwakabaye gukeya. Yabaye kwiringirana mu bavandimwe byatizwaga umurindi, kandi yabaye kwikunda kwabaga guke, ahubwo umwuka wa Kristo ukaba mwinshi. Iyaba mwagiraga kwizera kuzima mu Mana. Bavandimwe mwumvira ijambo. Igicu Satani atwikiriza intekerezo z'abantu cyakavuyeho. Umuntu yakagaragaye uko ari wese. Ariko mu by'ukuri kubera kwiyoberanya, kubera kwiyita izina ritandukanye n'uko wehe uri, mu by'ukuri isigushije ishyano. Isi ifite ikibazo kandi cyari gikwiye kurangizwa n'abiyita ko ari abakristo. Ariko imico n'imibereho byabo nibyo biri kongera ikibazo mu isi. Iri jambo riraremereye. Mureke twigire hepfo mwumve. Haranditse hati: abagorozi bo ntabwo ari interenganya. Abagorozi bo ntabwo ari interenganya. Haravuze hati: ntitukibagirwe ko turi abagorozi kandi ko tutari interenganya. N'igihe hari umushinga ugiye gukorana n'abatizera. Iri jambo riraremereye. N'igihe hari umushinga ugiye gukorana n'abatizera, ntukisuzuguze mu tuntu dutoya. Birumvikana, mu isi tubana n'abantu benshi, kandi abantu batandukanije imico ndetse batandukanijwe n'imyizerere. Kuko mu mishinga y'ibyo dukorera hano ku isi, dusabwa kwera imbuto. Iyo mishinga ni ishobora kuguha izina ry'uko uri umukristo cyangwa uri umupagani, nubwo waba ufite idini waba usengeramo. None hano haravuze ngo igihe hari umushinga ugiye gukorana n'abatizera, ntukisuzuguze mu tuntu dutoya. Harakomeje hati: niba ukurikirana n'udufaranga dukeya bakugomba, abo mukorana, mu by'ukuri twari utwawe, mu by'ukuri uratwemererwa, ndetse n'amategeko agenga imishinga mu by'ukuri muri gukorana agaragaza ko ibyo bintu ari ibyawe. Ariko igitabo kiravuze ngo n'ukurikirana n'udufaranga dukeya bakugomba, ku iherezo uzahomba byinshi. Bavandimwe,
burya ubukristo bufite ibiranga ntego bufite ibintu bibira buranga kuri umukristo yo witegereje mu gitabo cy'umugenzi hari amazina menshi ubaye uri kugisoma wasanga mu amazina menshi ariko buri muntu bagiye bamuha izina ryagiye mu by'ukuri rikwirana n'imico ye bamwe babise ba magambo kandi barasengaga abandi babise ba ntabwenge kandi barasengaga abandi babitaga bamukunda faranga nyamara barasengaga abandi babitaga ngumya nyamara barasengaga iyo witegereje burya imico yawe niyigiguha izina nta muntu wimenya umuntu wese ajya akunda kuvuga ko ari umukristo kuko atajya amenya imico ye byari bikwiriye ngo umuntu abanze asuzume imico ye arebe niba mu by'ukuri imico ye nta kibazo izanye mu isi kuko imico y'abantu kandi biyita ko ari abakristo niyikururiye isi mu ishyano riteye ubwoba hano haravuze ngo urahirwe n'igihe hari imishinga uri gukorana n'abisi cyangwa n'abapagani niwo mwanya mwiza wo kugaragaza ko uri umukristo niwo mwanya mwiza wo gukemura ikibazo kimwe mu bibazo isi ifite muri iyi minsi y'imperuka kuko niba ukurikirana n'udufaranga dukeya bakugomba ku iherezo uzahomba byinshi hepfo hati kuko abo bantu bazavuga bati uriya muntu agira ubutiriganya ntabwo ari uwo kwizerwa niba hari icyo ugiye gukorana nawe uzabe maso kuko nabishobora zakurimanganya ngaho namwe mwitegereze wenda uri umuririmbyi wenda uri umudiyakoni wenda mu by'ukuri usanzwe uri umubwiriza ariko kugira ngo abo mukorana bajye bavuga baturiya muntu ntabwo ari uwo kwizerwa uriya muntu ntukitegereze bibiliya ahora atwaye uriya muntu ntaka kubeshye ngo yarabatijwe urahirwe niba hari imishinga ugiye gukorana nawe uzamwitondere cyane kuko nuramuka utabaye maso nabishobora zakurimanganya mu by'ukuri wambaye izina ribi ku buryo hirya baravuze bati ariko niba mukorana imishinga ukemera guhomba udufaranga dukeya wari ufitiye uburenganzira niba ukorana imishinga n'abantu ariko mu by'ukuri hakaba hari ibyo urenze amaso hakaba hari ibyo bavuga ariko mu by'ukuri ugasa n'utabyumvise nubwo byaba bikomerekeje kamere yawe ijambo ry'imana riravuze ngo nujya wemera kugira ibyo uhomba nujya wemera guhomba n'udufaranga dukeya kandi wari ufitiye uburenganzira kugira ngo wunguke umuntu uyu muntu nawe azakugirira ubuntu gukunda ngaho mwumvira ijambo gukunda utuntu bibyara kuba inguma burya gukunda ibintu niba ijambo ry'imana rivuze ngo mu minsi y'imperuka azaba ari indashima abantu azaba ari indashima abantu bazaba atari abera abantu bazaba bakunda amafaranga ijambo ry'imana riravuze ngo burya gukunda utuntu biratwita bikabyara kuba ingumya abantu benshi muri iyi minsi y'imperuka igihe ijambo ry'imana riri kuvuga ngo bazaba batumvira ababyeyi babo iso yakwambara ubusa iso yaburara iso yakwigunga kandi yarakubyaye ufite ibintu ngo nta handi bikomoka byagiye biva ku gukunda utuntu kuko gukunda utuntu kenshi ngo bijya bibyara mu muntu kuhinduka ingumya ubugugu bugahamagara ubundi bugugu namwe mwumve iyo umuntu afite ubugugu mu mutima buhamagara ubundi bugugu abemera gutwarwa n'imico mibi nk'iyi ngiyi abemera gutwarwa n'imico mibi nk'iyi ntibasobanukirwa urugero bisuzuguzaho mu maso y'abandi by'umwihariko kuba basangiye itorero maze bagatesha agaciro umurimo w'ukuri impamvu ijambo ry'imana ritubwira ngo izina ry'imana ritukwa mu bapagani ku mpamvu z'abakirisito nuko ibyo abantu bakora kandi biyita abakirisito biba bitandukanye n'izina bitirirwa bana b'imana
ikibazo isifite ahanini igitewe nabiyita kwa araba kirisita ariko mu byukuri badashaka guhinduka mu gitabo cya Ezekieli gice cyaho cya 33 ku murongo wa 30 haratubwira inkomoko y'ibi bintu Ezekieli gice cya 33 umurongo wa 30 aragira hati kandi nawe mwana w'umuntu abubu bwoko bavugira ibyawe ku nkike no mu miryango y'amazu mwavugana n'undi muntu wese na mugenzi we bati nimuze tujye kumva ijambo rivuzwe n'Uwiteka iryari ryo aba ntabwo ari abapagani ahubwo hakorwa n'amavuna abantu bakararika abandi bati nimuze tujye kumva ijambo rivuzwe n'Uwiteka iryari ryo maze bakagusanga nk'uko rubanda ruza mu byukuri hari abantu Bibiliya yitwa rubanda mbese rubanda ni abantu bameze bate ijambo ry'Imana riravuga ngo ikintu kibabaje kandi giteye agahinda n'umuntu wiyita ko ari umukristo ariko yaza kwiga ijambo ry'Imana ngo akaza nka rubanda rubanda ni uwuhe bakicara imbere yawe nk'ubwoko bwanjye kandi bakumva amagambo yawe ariko ntabwo bayakurikiza kuko berekanisha ururimi rwabo urukundo rwinshi nyamara imitima yabo ikurikira inyungu yabo mbi ngira ijambo riteye impungenge abantu baraza bakicara mu materaniro bakagira n'umwanya batangaho kumva ijambo ry'Imana ibihe bigatambuka rimwe na rimwe ukumva abo bantu basabye umubatizo bakabatizwa ugasanga iteka ryose bari guhendahenda bagenzi babo bati nimuze tujye kumva ijambo ry'Imana rivuzwe n'Uwiteka iryari ryo ikintu Bibiliya ivuze giteye agahinda ngo nuko benshi baza nka rubanda bakumva ijambo badateze kuzashyira mu bikorwa iyo witegereje impagarara zihari imivurungano ihari inshuro nyinshi itewe n'iki kibazo mureke mwumve uko babivuze mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose wifuzwa ibihe byose mu cyigisho cya 37 kitubwira ababwiriza butumwa ba mbere haranditse hati reserviteur d'écrit ne doivent pas obéir aux suggestions d'écrit naturel ntabwo abagaragu ba Kristo bari bakwiriye kumvira ibyifuzo by'umutima wa kamere bana b'Imana iri jambo riraremereye umuntu wese witirirwa izina rya Kristo intambwe yarakwiriye gutera kugira ngo ikibazo kiri mu isi kirangire yakagombye guhangana na kamere ye ntabwo yakagombye kwita ku byifuzo by'umutima wa kamere hepfo haranditse hati mais réciter en communion étroit avec Dieu ahubwo bakagundira isano bafitanye n'Imana amfeke siri sofanse kugira ngo n'igihe bahemukiwe cyangwa barakajwe le mwana sotresse pas feza jaillir entre des paroles inopportunes qui ne sont pas communilos ou une douce onde rafraîchissant les plantes fraîtries hano hati kugira ngo n'igihe bahemukiwe cyangwa n'igihe barakajwe kuko bijya bibaho kamera yabo ye guhaguruka ngwivundereza amagambo adakwiriye kandi adafite akamaro kuko ayo magambo ntabwo yashobora guhinduka ikime cyo guhembura ibyatsi byarabye burya umukristo ngo yakagombye kubisoko abandi bavomaho cyangwa se banywaho bagashira inyota ariko iyo umaze guhinduka cyangwa se yumaze gusubiza abandi ibyo bakubwiye bakubwira nabo ukabasubiza inabi baguhemukira ukabitura icyo baguhemukiye bakurwanya nawe ukakusakusanya imbaraga zawe mu kubarwanya ijambo ry'Imana riravuze ngo ntabwo washobora guhinduka ikime cyo guhembura ibyatsi byarabye isi yuzuye abantu bameze nk'ibyatsi byarabye igihe kirageze ngo babone ababahembura bakwime wehe ubahe bakwange wehe ubakunde bakuvuge nabi wehe ubataku bavuge neza
ngaba abantu bakenewe kugira ngo bakemure ikibazo kiri mu isi. Isi uramutse witaye kubiri gutambuka mu isi, kuko abantu n'indashima, abantu bagira urugomo, abantu baragambana, abantu n'ibyigenge. Uramute witaye ku mikorere yabo, nawe ukabasubiza ibyo bagushubije, aho guhinduka ikibazo cy'isi, ahubwo wabera isi umuvumo. Bana b'Imana, nta kindi cyarangiza ikibazo kiri mu isi n'ubukristo. Nahoze nsoma amagambo akomeye kandi ateye ubwoba. Nsoma amagambo akomeye kandi ateye ubwoba mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere. Ngaho mugerageze kumva aya magambo. Ni icyigisho cya 13. Haranditse hati, mu iyerekwa ryanjye naje kwitegereza mbona umurinzi, kandi umurinzi yarahagaze ku rugi rw'inyubako ifite agaciro gakomeye. Yabazaga buri muntu wese washakaga kwinjira, akamubaza ngo mbese wamaze kwakira umwuka wera? Mu ijuru iyo tuvuga turi kwerekera, ntabwo ari nko kujya mu isoko. Mbere yuko winjira hari umuntu uhagaze ku rugi ugomba kubanza kukubaza ngo mbese wamaze kwakira umwuka wera? Ntabwo washobora kuhatambuka keretse werekanye ikimenyetso gusa cy'uko wamaze kwakira umwuka wera. Harakomeje hati, yari afite igipimo, yari afite urugero rw'indatira, yarapimaga. Handi hano haravuze ngo abantu bakeya gusa kubera icyo gipimo nibo bashoboye gutambuka barinjira. Abantu benshi biyitaga ko ari abakristo, abantu benshi bamwe bari abaririmbyi bafite n'inshingano bavuga yuko mu by'ukuri ari ababwiriza, ntabwo bashoboye kwinjira. Iki kibazo cyarabatsinze ngo mbese wamaze kwakira umwuka wera? Ntabwo bashoboye kwinjira, kuko ikibazo babajijwe cy'uko bamaze kwakira umwuka wera cyarabatsinze. Hepfo harakomeje hata, abantu bake gusa nibo bashoboye kuhinjira. Barabwirwaga ngo igihagararo cyawe nk'umuntu, mbese umuntu wakagombye kubera isi umugisha, umuntu wakagombye kurangiza ibibazo biri mu isi, barabwirwaga ngo kuba umuntu kwawe ntacyo bimaze. Ngo ariko yaba waragize igihagararo cyo ku rugero rwa Kristo bijyaniranye n'ubumenyi bw'iyobokamana wamenye, namwe mwumve, bijyaniranye n'ukuntu wagiye wiga ukagira imirongo myinshi y'ibyanditswe byera, iyaba yaragukujije ngo wakabaye wagahawe invitation yo kwicarana na Kristo mu birori by'umwana w'intama. Ngira ijambo riremereye. Abashakaga kwinjira barabazwaga ngo mbese wamaze kwakira umwuka wera? Bagasanga nta mwuka wera wigeze utunga ibyaha byabo urutoki bigeze bakira. Imvura y'umuhindi ihindisha imitima yabo, igatuma ijambo ry'Imana rigira umwanya mu mibereho yabo. Basanze iyo mvura batarigeze bayakira, yaguye ku mitima y'abaturanyi babo bo ntibayibona. Niyo mpamvu igitabo kitubwiye ngo abemereye kwinjira bari bakeya cyane. Harakomeje hati, nubwo mwari mufite impagari kitunganye, nubwo mufite impagari kitunganye, nubwo mufite uburanga, ntabwo mwemerewe kwinjira ahangaha. Buryo uburanga bukomeye ni ukugira icyuma rira abandi. Buryo uburanga bukomeye ni uguhinduka imfura ukajya wirengagiza ubutandame n'ibibazo abandi bafite, cyangwa se ugahinduka igipfamatwi ku magambo atanejeje ashobora kwinjira mu matwi yawe. Ariko ibyo biramutse bikunaniye impagarike yawe ngo ntacyo yabisobanuye. Harakomeje ati, iri jambo riraremereye. Baravuze bati nta muntu ukuze washobora kwinjira ahangaha, niba impagarikeye cyangwa se uko ateye, ni imico ye, nibyo yimenyereje gukora, mu by'ukuri idatandukanye n'iy'umwana mutoya. Iri jambo riraremereye. Burya imico yawe yakagombye gutandukana n'iy'abana batoya,
kuko baravuze bati mwigaburiye urwikekwe mwigaburiye amacakubiri mu mitima yanyu habamo uburakari n'ubwibone ntabwo mwakwemererwa kwinjira ahangaha iri jambo riraremereye ntabwo mwakwinjira kwemererwa ahangaha kuko muramutse mubyemeye imibereho yanyu yazarogoye umunezero w'ubukwe cyangwa se umunezero w'ibirori abantu benshi bitewe n'imibereho yabo n'imico yabo idahuye n'izina bashaka kwitwa ko ari abakirisitu ibyo nibyo byagiye bibabuza kwinjira mu cyumba cy'ibirori kuko mu cyumba cy'ibirori hahagaze umuntu ku muryango ugomba kubanza kukubaza ngo mbese wamaze kwakira umwuka wera kandi umwuka wera nta kindi nuhindura imico n'imibereho byawe ugahinduka ingirakamaro mu muryango ugahinduka ingirakamaro mu baturanyi ugashobora kwihanganira abo musengana kuko mu gitabo kimwe mfite aha cyitwa ubuzima bufite intego bavuzemo ijambo riremereye cyane nshaka kugira ngo mwese turisangire wagira ngo iri jambo mu by'ukuri rigira umwanya mu mibereho yacu bari bari gusobanura ijambo ryitwa kubaha cyangwa se kubahana gushobora kubana gushobora gushyikirana ku buryo umwe yaba inkomezi ya mugenzi we aho kuba urwanya mugenzi we ahubwo akamuhindukira ugiye kumugirira akamaro baranditse baravuga bati burya kubahana ni ukwitondera ibyo tudahuje n'urupapuro rwa 2016 ntabwo duteye kimwe ndetse usibye no kuba tudateye kimwe ntabwo n'imbaraga z'iby'umwuka tubinganya ijambo ry'imana riravuze ngo burya kubahana ni ukwitondera cyane ibyo tujya tudahuza ukabona umwanyujije aho ndanyuze aha nagera ku kibazo runaka ntimushobore kucyumvikanaho rero burya ngo kubahana ni ukugera kuri iyo ngingo mutari kureba kumwe ahasigaye mukahitondera cyane icya kabiri burya kubahana ni ukwakira neza amarangamutima y'abandi nubwo bari kunyuranya nawe ariko ibitekerezo byabo nabyo ugaca bugufi ukabyumva kandi kubahana ni ukwihanganira abantu bakora ibintu biturakaza ndashaka kugira ngo iri jambo muryumve neza burya kubahana ngo hari n'abantu bakora ibintu bihora biturakaza ngo ariko kubahana ni ukwihanganira ibyo bintu barahari koko bakora ibitakunejeje bakwima bakunegura bakubeshyera bagutuka ariko kubahana ushobora kwihanganira ibyo byose abandi bagusukaho impamvu ndaza kuyivuga hepfo haranditse hati muri buri torero no muri buri tsinda rito habamo iteka umuntu nibura umugoye ariko kenshi abarenze umwe bashobora kuba ari abantu bafite ubukene bwo mu mutima bwihariye bafite gushidikanya kwinshi muri bo bafite imyitwarire itera umujinya cyangwa se batazi kwitwara neza ku bandi abo bantu mu matorero babamo kandi bibiliya yabivuze neza ngo burya bafite ishusho yo kwera ngo ariko bahakana imbaraga zabo iri jambo riravuze ngo abo bantu ushobora kubashyiraho icyapa kivuga ngo wegere hano witwaje ubuntu bw'imana bwinshi ngira ijambo riremereye kuko bitewe no kugora kw'abantu bitewe n'uko isi iteye bitewe n'ikibazo dufite mu mitima yacu ngo abantu benshi no kugira ngo ubakize biragusaba kurobanura umuntu ufite ubuntu bw'imana bwinshi akaba ari ubegera nshaka kugira ngo twumvikane ku ijambo rikurikiyeho hepfo bene abo bantu imana yabashyize hagati muri twe ngo ibagirire neza kandi natwe itugirire neza yaba mwamfashaga kumvira ijambo nubwo hari abantu ngo bafite imyitwarire itera umujinya nubwo hari abantu batigeze bakebwa mu mutima nubwo hari abantu b'abanyantege nke cyane gusumba abandi ngo ariko dusabwa kubana nabo
ngo kuko abo bantu Imana yabashyize hagati muri twe ngo ibagirire neza kandi natwe tugirire neza. Ndagerageza kugira ngo iri jambo tumenye ngo ni gute abo bantu Imana ibashyira hagati muri twe ngo ibagirire neza. Buriya abantu babi Imana ibashyira muri twebwe ngo bashyushwe no kugira neza kwacu. Abantu babi Imana ibashyira muri twebwe ngo bashyushwe n'urukundo rwacu kuko bo batarugira. Bakwime wehe ubahe, bakunegure wehe ubasingize. Bana b'Imana hamuhumve, bagukomeretse ariko wehe ushaka umuti wo kubomora igihe cyose bakomeretse. Niba hari ibibazo bafite, weho ubu wa mbere mu gushaka igisubizo cyabyo. Hano baravuze bati abo bantu Imana yabashyize hagati muri twebwe ngo bajye bararya imbuto z'abamaze gukizwa, ahari n'ab'Imana ibagirira ubuntu barebe ko bahembuka. Kuko aba bantu ngo ni ibyatsi byarabye kandi bikwiriye guhemburwa n'ikime cyangwa se n'imico y'abavuga ko ari abakristo. Ijambo rya kabiri ngo ntabwo yabashyize muri twebwe ngo ibagirire neza gusa, ngo ahubwo yabashyize muri twe ngo natwe tugirire neza. Ndashaka kugira ngo mwumve impamvu Imana igishyira aba bantu muri twe ngo natwe tugirire neza. Mu gitabo cy'ibihamya umuzingo waho wa mbere bagerageje kuvuga iri jambo uburyo Imana igitugirira neza iduhuje n'abantu babi. Burya kubana n'ababi ngo nabyo biri mu mugambi w'Imana, bakaguhemukira biri mu mugambi w'Imana, bakakubeshyera biri mu mugambi w'Imana, bakakwima biri mu mugambi w'Imana, bakakwambura biri mu mugambi w'Imana. Ku rupapuro rwa 69 haranditse hati Dieu conduit son peuple pas en pas. Imana iyoboye ubwoko bwayo intambwe ku ntambwe. Il le fait passer par des chemins qui lui permettront de manifester ce qu'il en a requis. Noneho Imana izayobora ubwoko bwayibucishe mu nzira bazagaragaza uko bahagaze mu mutima. Hari igihe usanga umuntu ari umukristo arangije imyaka 10-20 kandi abantu baramwiringiye cyane ariko mu mutima ari umupagani. Iri jambo riraremereye ngo Imana igategura uburyo izamunyuza mu kayira kazagaragaza uko ateye mu mutima. Nakahe? Nuko Imana imushakira abazamubeshyera, nuko Imana imushakira abazamwambura. Baranditse baravuga bati hari abantu bamwe bajya basimbuka ingorane ariko bagera imbere y'izindi bagatsindwa. Buriya umukristo asabwa guhora yihangana. Mu gitabo cya Matayo igice cya 24:12 bagerageje kutubwira iryo jambo baravuga bati kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja, ngo ariko uwihangana akageza imperuka ntiwuzemererwa kwinjira. Ubwo ijambo ry'Imana ritubwira ko uzihangana akageza igihe bamwambuye, uwo ntabwo azemererwa kwinjira. Uzihangana akageza igihe bamubeshyeye, ntabwo azemererwa kwinjira. Uzihangana akageza igihe bamuhemukiye, ntabwo azemererwa kwinjira. Ahubwo uzihangana bakamuhemukira agakomeza kwihangana, bakamwima agakomeza kwihangana, bakamubeshyera agakomeza kwihangana, ahubwo wakarenga akabaha, uwo ni uzabona agakiza. Kuko hano baravuze bati chaque difficulté est une preuve que Dieu nous a préparé. Burya ingorane yose itugeraho ni ikigerageza Imana iba yaduteguriye. Yaba iri jambo mwamfashaga tukaryumva. Abantu benshi bajya bishimira ibitangaza, ndetse iyo witegereje muri iyi minsi yacu abantu benshi n'ijambo ry'Imana, iyo bashaka kumva ijambo ry'Imana bakunda kujya aho bababwira ngo uzabona visa yo kujya mu mahanga, bakunda kwerekera aho bababwira ngo uzagura imodoka, bakunda kujya aho bababwira ngo uri hafi kugura inzu, bakunda kujya aho bababwira ngo uzasinda kandi uzabona buruse ya leta. Mu by'ukuri ariko ijambo ry'Imana riratubwira ko atari iyo miterere, ngo kuko umukristo burya bukurira ahari ibibuza gukura. Ngaho mumvire ijambo,
burya ngo buri mberane yose tugeraho n'ikigeragezo Imana iba yaduteguriye. Iri jambo riraremereye kuko iyo bakwimye hari igihe baba bari kukwigisha kunyurwa, iyo bakubeshyeye hari igihe baba bari kukwigisha ngo urahirwe ntugacudike n'ababi. Mbese ibibi byose byakwisutseho hari igihe Imana ibi bifitemo umugambi ngo bize binoze imico yawe, cyangwa se bikugaragaza ukuri. Imyaka yose urangije abantu bari bakwizeye nk'umukristo, numara kugaragara ukuri ahari wenda bakubwira ububi bwawe nawe uzikosore. Twerekera ku ndunduro rero muri iki gitabo. Uko batubwiraga, batubwiye bati Imana ibashyira bene abo, Imana ibashyira hagati muri twebwe ngo ibagirire neza kandi natwe tugirire neza. Abo bantu ni imfashanyigisho. Muri kumva ko mu by'ukuri abo bantu nibo Imana yifashisha ngo itwigishe. Kuko iyo ushoboye kubana nabo ukaberera imbuto, iyo ushoboye kubana nabo ukabahembura, iyo ushoboye kubana nabo ukabihanganira, iyo ushoboye kubana nabo ukabakomeza, iyo ushoboye kubana nabo ukabafasha. Ijambo ry'Imana riratubwira ko ubu babereye inkomezi n'ingirakamaro mu rugendo rw'iby'umwuka. Noneho rero ngo abo bantu ntabwo bigarukiraho, ngo ahubwo nawe biba biguhinduye inararibonye yo gushobora kubana n'abantu batari beza, kuko ni imfashanyigisho idutera gukura, kandi ni ikizamini cy'ubushobozi bwacu bwo gusabana. Ikibazo ni iki: ese tuzashobora kubafata nka bene data kandi tubaha agaciro? Nubwo isi yuzuye abantu babi, ariko ijambo ry'Imana riri kutubwira ko dukwiriye kubafata nka bene data kandi tukabaha agaciro. Dusabwa kuberera imbuto, dusabwa kubakunda, dusabwa kubitaho. Imico y'Imana muri Matayo igice cya gatanu duhereye ku murongo wa 44 hatubwira ko Imana itagirira neza beza gusa, ahubwo n'ababi, ahubwo n'indashima, ahubwo n'abatari beza, ahubwo n'abanyarugomo, ngo Imana igibagirira neza. Ndatekereza ko abantu benshi waduha ubushobozi bitewe n'imibereho yacu, bitewe n'imiterere yacu, wajya ufasha uwagufashije, wakwita ku wakwitayeho, wagirira neza uwagukunze. Ariko imico y'Imana ni ukugirira neza, ni ukwita ku babi n'indashima, ukabagirira neza, ukabahembura. Iki gitabo kiratubwiye ngo mu muryango ntabwo bemerana bishingiye ku bwenge, ubuhanga cyangwa ubushobozi. Inama zijya zibaho mu muryango, wenda hari ikibazo cyavutse, ugasanga umuryango abantu bose barakize, bafite amamodoka n'amazu, bafite amafaranga menshi. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo iyo bagiye gukora inama y'umuryango, na wa wundi utagira haba, na wa wundi urara hanze, na wa wundi utagira n'ibyo kwambara, ngo baramutumira nubwo yagenda n'amaguru, batamwemereye ubwenge, batamwemereye ubushobozi. Iri jambo riraremereye ngo mu muryango ntago bemerana bishingiye ku bwenge cyangwa uburanga, ntago bemerana bishingiye ku bushobozi, ngo ahubwo bemerana kuko bava inda imwe. Noneho natwe kuko turi abana b'Imana, nubwo haba hari abanyantege nke hanyuma y'abandi, dusabwa gukundana, dusabwa kwemerana, ndetse n'abanyantege nke intege nke zabo tukazirenza amaso kugira ngo tubone uko tubazahura. Dusoza ijambo ry'Imana uko ridutegeka ritubwira ko dukwiriye kugirira neza ababi n'indashima, kandi tugakomera mu bukristo kugira ngo dushobore kubera isi ibisubizo by'ibibazo ifite. Noneho dusoze n'iki gitabo cy'ibihamya, n'ubundi ni umuzingo wa mbere, urupapuro rwa 630, haragira hati 630 haragira hati: e
aragira hati mu bukristo bwacu dukwiriye kugira icyerekezo dukwiriye gushingira amahanga ibendera bakagana umukiza wacu 531 haranditse ati le seigneur veut des hommes et des femmes stables ubunyagasana arashaka abagabo n'abagore bashikamye bien décidé bazi gufata ibyemezo ntabwo iri jambo riraremereye n'abagabo n'abagore bakomeye bashikamye bazi gufata ibyemezo si lesquels on puisse compte aller dit danger et d'autres preuves n'abantu bashobora washobora kwitabaza ugeze mu isaha ya kaga n'ibigeragezo bana b'Imana isi yuzuye ibibazo byinshi isi irarwaye isi ifite ikibazo kandi ikeneye abayivura ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo Imana ikeneye abagabo n'abagore bashikamye n'abantu bamaze gufata ingamba n'abantu washobora kwitabaza ugeze mu isaha y'ibibazo solidama la sine effondre dans la vérité comme le sol est colline éternelle n'abagabo n'abagore bashoye imizi mukuri mu byukuri ngo baricaye bameze nk'imisozi yiteka ntago wabasunika décrétez qui ne passe pas tantôt à droite et tantôt à gauche n'abantu tasanga iburyo ngo ejo basanga ibumoso meki vondo la façon sur les sept tournées de l'orbit n'abantu bajya mbere buri munsi ntabwo wabahagarika ngo ubateshuri ku ntego yabo bavandimwe ngaba abantu Imana ikeneye ni ibisubizo by'ibibazo ngo bazakomeza kwihangana kuko Bibiliya yatubwiye ngo uwihangana akageza imperuka wazakizwa ngo bazakomeza bihangane barenge n'igihe babahemukiye bazakomeza bihangana ibitabaguye neza byabagezeho ngo bazakomeza guhinduka ikime gihembura ibyatsi byarabye kuko bazabera isumugisha bazisanzurwaho na bose bazashakisha uburyo babana n'abandi bose amahoro nubwo byabasaba kubitangaho igitambo bavandimwe birakwiriye ngo tube muri aba bakristo bashakira isi umuti ikibazo ifite ngo n'abantu bamaze gufata ibyemezo nta kaga kabasubiza inyuma nta ntambara zabarwanya ngo zibahagarike nta kintu na kimwe cyabateshura ku ntego yabo ngo baricaye bameze nk'imisozi yiteka aba bantu Imana irabakeneye aba bantu Imana irabashaka kandi njyewe nawe byari bikwiriye ngo tube muri aba bantu bamaze gufata ibyemezo bafite icyerekezo batahagarikwa ngo duteshuke ku ntego yacu ibibi ni byiza tubibone kimwe ibyiza nibiza turebe niba hatabahishe makaga ibibi nibiza turebe niba nta mahirwe yihishe muri ibyo bibi bavandimwe Imana idushoboze kugira amaso y'umwuka Imana iduha umwuka wera wo gushobora guhagarara mu isi turi ingira kamaro yo gushobora guhagarara mu isi turi ibisubizo by'ibibazo isi ifite kugira ngo tuyikerekezo kandi abatuye ku isi bose bagira umurongo wo kuzabona Imana ku bwa Yesu umukiza wacu amen.